Baburiya ngo warakamaro gakomeye cyane ko kurana amasogisi atari kwa kundi gusa wumva ufite imbeho. Turaza kureba hari operation imaze iminsi mike ikozwe aho umugabo bita Craig Lewis yabashije kubaho nyuma yo gukurwamo umutima. Turaza kureba uko byagenze muri iki gikorwa, turebe uko wakora amafaranga kuri Facebook. Turaza kureba mu dukoryo Mw'Ikoranabuhanga, turaza kureba uburyo wa telefone yawe. Hano turibanda ku bakoresha Android cyane kuri nabo benshi, uburyo telefone yawe wakora ikajya ibika umuriro mu buryo buhagije cyane, ko usanga hirya no hino aho tugenda usanga batitwaje charger, batitwaje power bank y'umuriro, batitwaje abadari gusaba charge ibibazo by'umuriro ku ma smartphone cyane. Turaza kukwereka ariko bigamije kwigisha uburyo wafunga nimero yawe ku buryo nyine abantu bashobora, ariko utajimije telefone, ku buryo abantu bagushaka bakakubura ariko telefone yawe utayizimije. Ndaza kukwigisha uburyo ushobora kwandika amagambo acuritse kuri mudasobwa. Urabizi hari igihe uzajya ubona nko mu nende yanditse nka post ariko iracuritse. Ibi babikora bate? Yenda nubwo wajya kubibona yenda ukagira ngo ni ibitangaza umuntu abakoze n'udukoryo nawe ubwawe wakwikorera nyuma yo kumva ikiganiro. Turaza kureba uburyo bwo gushakisha kuri Google, ko ibi bintu biranigwa cyane. Hari igihe umuntu ashaka kubwira ibintu ukabishaka kuri Google ukabibura, cyangwa se handa kwigisha uburyo nyine ushobora gukoresha nyine ukaba wabona icyo ushaka nyine cyanyacyo muri Google. Turaza kureba rame niki, abantu benshi bakunda kubyibazaho, rame niki kuri kiba bimeze bite. Ibyo ni byinshi turi bugende tuganiraho, turebe uburyo ushobora gukoresha WhatsApp nta nimero. Ibi nabyo bibaho rwose ntago ari igitangaza. Udukoryo twinshi dutandukanye uri kumwe na guta nk'ibisanzwe. Iri 91.5 FM Isango Star. Udukurikirana no ku 105.5 bari mu majyaruguru y'igihugu ndetse n'iburengerazuba. Ino minsi nari mazeyo iminsi mu biruhuko, naga benshi rwose bambwira bati Isango Star turabumva, muri bake tuba twaraganiriye. Wow, ni byiza cyane. Uragira uruhare muri iki kiganiro, uduhamagaye 0789090005 na 072210 ushobora gutora ikiganiro Isango n'injyana za weekend nk'ikiganiro cy'icyumweru kiba muri weekend kiza kurusha ibindi. Jya kuri Karisimbe event, aho ngani kuri website yabo, ubundi uhitemo rwose uduhijwe udutore. Zera ko nta wundi uduhiga. Telefone irafunguye, ndakwakira. Ikiganiro Isango n'injyana za weekend hamwe na gutamana. Allo. Salama gusa. Aramutse neza. Twizere Nyakariro. Nyakariro Rwamagana. Mumeze neza? Meze neza, turahukurikiranye. Urakoze cyane ngo hayikaze mu kiganiro. Sawa. 0789090005 na 0722103310. Ushobora kunyandikira kuri WhatsApp 0782268818. Allo. Yes, gota. Aramutse neza. Waramutse neza nawe. Icyumweru cyiza. Kiza kuri twese. Yego, hayikaze mu kiganiro. Yego, ndagukurikiranye kabone. Yego, Ikabarondo muri Kayonza. Ikabarondo muri gare rwose ubone hano. Kabisa nsuriza abantu baho ngaho. Allo. Isango Star. Yesu aramutse neza. Yego, ni ari ni mana size na no mu byangabo. Yego, mu byangabo meze mutejo narahanyuze. Kubutana duteye yambuse ngo tukubone. Hano buriya ni ingaruka, ntago nzongera guca ku rugo. Nta guca ku rugo tuba tuhabaye. Yego. Uburangi ikiganiro cyankimishije. Nukundo bagakunze bureze basobanura amakuru y'imikino. Yego. Bura barayasobanura bitangiyohera. We ntuzagikura ku Isango. Nta ibyo kose kuko nugukubagana. Alright, hari benshi bagiye banyandikira kuri Facebook. John Mata, keep up the good work.
Gutamani w'i Rwanda, good job, turabaye cyane. Gatsibo Muhura, irenzaho Emi, iradukunda Gasore Make David, keep it up. Turi kumwe cyane 5-5, mwaramutse neza, icyumweru cyiza nk'ibisanzwe, turi kumwe nta gucikwa ikiganiro. Ndifuza weekend nziza wera mu gihe ni Gervais Abdou Thomas na mama wanjye, ndifuza indirimbo yitwa Hello My Love. Bashimishe turagukunda Rwamagana Gahengeri Utije Olivier Mukambwe Bireme mu byanga bose aramaguta nguteze yombi cyane nabukuraho. Yes guta turabaye cyane. Allo San bench bamutwereka ko mudukurikiye n'iby'agaciro cyane mu kiganiro Isango n'injyana za weekend. Murabizi ko ni buri ku cyumweru kuva ku isaha 3 kugera ku isaha 5. Top tuganira. Reka tugende tuganira ku bintu bimwe cyangwa ibindi, ndetse tugenda twunguka ubumenyi. Bwana kuryama wambaye amasogisi ni kimwe mu mabanga atuma ushobora gusinzira neza. Ubushakashatsi buvuga ko umuntu ushobora kugumana no kubika umubiri, ubasha kugumana no kubika ubushyuhe bwa nyabwo bufasha umubiri kuruhuka no gusinzira mu gihe uryamye wambaye amasogisi. Ikinyamakuru Cleveland Clinical kivuga ko kuryama wambaye amasogisi ari by'agaciro ku buzima bwa muntu, bifasha umubiri kubika no kugumana bwa bushyuhe nyine. Ako Dr. bita Michel Delap ni umuganga mu ndwara z'umubiri, yabwiye ikinyamakuru iki cya Cleveland Clinical, iyo umuntu aryamye atambaye amasogisi burya ibirenge bye biba bifite ibyago biri hejuru byo gutakaza ubushyuhe. Iyo bigenze gutya rero imitsi itwara amaraso mu birenge irikanya, aribyo bita vasoconstriction. Ibi rero ngo bikorwa kugira ngo bibashe kubika no kurinda ko ubushyuhe bw'umubiri bagakomeza gutakara. Ibi kandi ngo bikaba byatuma umuntu adasinzira neza, ndetse n'uwo muraranye iyo umukojejeho ibirenge yumva bimeze nk'ubutita, bityo bikaba byamubangamira. Iyo rero uryamye wambaye amasogisi, ibi biba ikinyuranyo, bya birenge birashyuha, umubiri ukaba ufite ubushyuhe buhagije, muri make ntaho butakarira. Ibi bituma rero umubiri ubungabunga ubushyuhe ku kigero gikenewe, gusinzire neza, aho imitsi isa n'ibyimba igakora icyitwa vasodilatation. Nyine bitandukanye nuko waryama nta masogisi wambaye. Amasogisi rero amasogisi akozwe muri koto niyo meza yo kurarana. Anga mujye mubanza murebe icyo amasogisi akozemo. Akandi kamaro ko kuryama wambaye amasogisi arimo kugabanya ibyago byo kurwara uburwayi bwa Raynaud disease. Raynaud disease ni uburwayi bufata ibirenge n'amano, cyane cyane ukibasira imitsi ijyana amaraso, bityo rero amaraso ajya mu birenge no mu mano akagabanuka. Ibi rero bikaba bituma uruhu rwo mu birenge rwangirika rukanahindura ibara. Ikindi cya kabiri, kurana amasogisi bigabanya gushyuhirana bigaragara ku bantu baciye imbyaro cyangwa se bacuze bari muri menopause. Abanga bavuga ko ku bagore bacuze kuryama bambaye amasogisi ari byiza cyane kuri bo. Kuba rero abagore iyo baryamye barashyuhirana cyane. Ibi rero bikaba ari ingaruka ziterwa n'uko umusemburo wa oestrogen wabaye muke mu mubiri wabo. Kuryama rero wambaye amasogisi bituma umubiri woroherwa no kuringaniza bwa bushyuhe, ukora ibyo twavuze nyine byitwa vasodilatation, aho imitsi byimba, umwanya w'imbere muri yo ukaba munini. Akandi kamaro gatuma gutuma abatera akabariro baryoherwa. N'ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka 2005 bwagaragaje ko gutera akabariro wambaye amasogisi bituma igikorwa kigenda neza, ndetse bikanongera ikigero cyo kuryoherwa. Ibi bikaba byaratangajwe muri raporo mu gace kayo k'ubuzima ndetse n'ikinyamakuru BBC. Harimo no kurinda uruhu rwo ku birenge muri rusange. Kwambara amasogisi ubugamije kurinda ibirenge, ariko burya ngo bigira n'ingaruka nziza ku ruhu rw'ibirenge. Bikaba byiza wambaye amasogisi akozwe muri koto nk'uko twayibonye, cyase mu ipamba, kuko aya arinda ibirenge ko byatutubikana, ndetse akanarinda impumuro mbi mu birenge. Ututubikana rero kw'ibirenge burya byangiza uruhu rwabyo. Soza, kuryama wambaye amasogisi ni byiza kandi bifitiye akamaro kanini ubuzima bwacu. Ariko niba utayambaye mu gihe uryamye ntacyo bitwaye. Reba ko ibirenge bitwikiriye
bitari gutakaza ubushyuhe, nicyo cy'ingenzi cyane. Ikiganiro n'Isango n'injyana za weekend, uracyari kumwe nanjye Gutamani Guta, ntukure kuri 91 n'ibice bitanu FM, 105 ibice, ariko kunyuramo n'itegeko. Ndayizeye turi kumwe, ubita Sengo Sedalt turi kumwe, Ikayovu witwa François. Alright, katuganire n'ibindi byinshi cyane bitandukanye tugiye twabateguriye. Ubuzima butangaje bwa Craig Lewis wabashije kubaho nyuma yo gukurwamo umutima. Uko iterambere rikataje niko ubuvuzi bugenda butera imbere ku muvuduko utangaje. Umuntu yabashije kwikorera imiti ivura indwara nyinshi zitandukanye, abasha kwikorera imashini zivura, izisuzuma ndetse n'izifasha abantu kubaho, zisimbura bimwe mu bice by'umubiri bidakora neza. Icyizere cyo kubaho cyariyongereye cyane mu mwaka wa 2021. Abahanga mu buvuzi babashije gukora imashini isimbura umutima, ikabasha gukora neza, ikohereza amaraso mu mubiri hose, mbese umuntu agakomeza kubaho nubwo bwose nta mutima utera yaba afite. Nyuma y'imyaka 10 y'amagerageza y'imashini, abahanga babashije kurema iyi mashini ikoze neza kandi nta kibazo iteza ku mubiri. Abahanga mu bigo nka Texas Heart Institute babashije gukora iyi mashini, ikaba yikoresha ubwayo nta kibazo byo kuvura kw'amaraso itera, mbese byagaragaye ko ari ubuvumbuzi budasanzwe mu buvuzi. Dr. Bill Cohen na Dr. Bruce Frazi nibo ba mbere basuzumiye iyi mashini. Bari bamaze gukora ku mwana w'amezi 8 witwaga Abigail, wari waravukanye indwara y'umutima. Nyuma yo kumubaga, umutima ugasimburwa n'iyo mashini, nta kibazo yigeze agira, ubuzima bwe bwarakomeje nk'ibisanzwe. Nyuma yo kubaga uyu mwana, ubwo umunyamakuru yabazaga Dr. Cole wari wabaze uyu mwana, yavuze ko ari igikorwa gihambaye bakoze, ariko ko bakigenzurira hafi ubuzima bw'umurwayi ngo harebwe ubuzima bwe nyuma yo kubagwa. Aba bahanga, umurwayi wa kabiri bagombaga kuvura ni Bwana Lewis Craig, akaba ari yaranazunzwe n'indwara ya Amyloid disease. Iyi ikaba ari indwara yangiza cyane umutima, impyiko n'umwijima, ikaba ishyirwa mu cyiciro cy'indwara za autoimmune. Anga ni hahandi nyine umubiri w'ubwawo wisenya ubwawo. Nyuma yo gusuzumwa, byagaragaye ko umutima wa Lewis wari warangiritse bikabije ku buryo yarasigaranye amasaha 12 gusa yo kubaho. Umugore wa Lewis niwe wisabiye ko umugabo we ashyirwamo umutima mu korano, byibuze ngo arebe ko yasunika iminsi. Kwezi kwa gatatu 2011 nibwo uyu mugabo yabazwe agashyirwamo uyu mutima mu korano. Nyuma yo kubagwa, uyu mugabo yabayeho, ubuzima burakomeza, asunika iminsi. Igitangaje ku muntu washyizwemo uyu mutima nuko nta mutima wumva utera. Kwa kundi uba wumva umutima utera reka, cyangwa wakora ku mitsi itwara amaraso amarite, mbese iriya mitsi ijyana ndetse iyobora amaraso yose, imijyana n'imigaruro, ukumva itera rwose bitabaho. Aba bahanga bakoze umutima mu korano washyizwe muri Lewis, bavuze ko umwihariko w'uyu mutima nuko ubasha gukora igihe kirekire ugereranyije n'indi mitima mikorano yakozwe. Aba bahanga rero babazwa impamvu umutima bakoze udatera nk'umutima usanzwe. Bashubije ko atari ngombwa ko umutima mu korano utera, ahubwo ko gutera ari uburyo umutima uba ugira ngo winjize amaraso mu mikaya yawo. Aya maraso niyo rero aba ari intungamubiri zitunga umutima. Ku mitima mikorano nta mikaya igira, nta n'intungamubiri uba ukeneye ngo ukore. Tugarutse rero kuri Bwana Lewis, nyuma yo kubagwa n'umuryango we, ariko byari bitoroshye cyane.
yarahagurutse uyu mugabo nyine ngakibagwa ngabasha kwicara no kuganira n'umuryango we mu gihe cy'amasaha nyine ya operasiyo yari manini cyangwa se ari menshi kubw'ibyago impyiko ze n'umwijima byari byarangijwe na bwa burwayi navuze ngo byaje kumuhitana nyuma y'ukwezi abazwe, ariko umutima w'umukorano igitekerezo cyawo ni icya kera cyane. Tugarutse mu mateka, umutima wa mbere wakozwe mu mwaka w'1940, ariko uwabashije gushyirwa mu muntu bwa mbere byabaye mu mwaka w'1982. uyu mutima wari wahawe izina rya Charvik 7, ariko mu mwaka w'1937 hari umurusiya witwa Vladimir Demekov yabashije gukora umutima wa mbere usuzumirwa ku mbwa, ariko nayo iza gupfa nyuma. Agaba byoroshye Isango Star ukomeje gukurikira, udukurikira kuri 91.5 FM 105.5 kuri FM, kuri internet turahabaye ndetse no ku zindi platforms zose za social media. aho ngaho ushobora gushaka Isango Star, tuba tuhabaye cyane. Tunakomeza tuganira rero tugiye mu ikoranabuhanga nyirizina. Abantu bakoresha ikoranabuhanga cyane cyangwa se bakurikira amakuru y'ikoranabuhanga bafite ubwoba ku mperuka yaterwa na mudasobwa zifite ubushobozi budasanzwe. ushobora kwibaza n'ubwoko ki? Ibaze nawe biramutse bibaye muri iyi si, maze amakuru yose abitswe mu buryo bw'ikoranabuhanga muri mudasobwa akinjirwamo mu kanya gato cyane hakoreshejwe mudasobwa z'ibihangange. Iki nicyo bamwe bita umunsi w'imperuka ushingiye kuri za mudasobwa zikoresha ikoranabuhanga rizwi nka quantum. Kugira ngo ubyumve neza, bene izi mudasobwa z'ibihangange zikoresha ikoranabuhanga rya quantum zikora ku buryo butandukanye na za mudasobwa zituzi zatangiye gukorwa mu kinyejana gishize. Ku rupapuro izi mudasobwa zisiga inshuro nyinshi mu kwihuta izi mudasobwa zidukoresha zisanzwe. Ibi rero bisobanuye iki? Bisobanuye ko mudasobwa zisanzwe byazitwara igihe kirekire cyane kubonera igisubizo ibibazo by'insobe, kandi bitwara igihe kinini nko kumena urukuta rurinze amakuru y'ibanga abitse muri mudasobwa. Aho usanga kugira ngo bigereho ugomba kugerageza kunyura mu nzira zibarirwa muri miliyaride nyinshi. Mudasobwa isanzwe byayitwara imyaka myinshi cyane kugira ngo ibashe kumena urwo rukuta. Kubishobora nabyo ni ikindi kibazo kwacyo cyihariye. Ariko se za mudasobwa zifite ubushobozi budasanzwe zo mu gihe kizaza ku rupapuro bizabikora mu masegonda makeya cyane gusa. Mudasobwa nk'izo zagombye kugira ububasha bwo gusubiza ubwonko bwinshi cyangwa se n'ibijyanye n'ubwonko. Ugasanga nyine ni bimwe mu bibazo abatuye isi bibaza. Hano turebye nko muri leta y'Ubwongereza irimo gushora imari cyane muri iri koranabuhanga rya quantum ahitwa Harwell mu ntara ya Oxfordshire, muri gahunda yo guteza imbere ubushakashatsi bijyanye n'ikoranabuhanga. Ariko byose nta byera ngo de. Hano turebye nko ku bajura bo kuri internet, hari ibihugu bimwe birimo Leta Zunze za Amerika, Ubushinwa, Uburusiya, Ubwongereza birimo gushyira ingufu nyinshi no gushora amafaranga y'akayabo menshi cyane mu gukora izi za mudasobwa zifite ubushobozi buhambaye bwo kunyaruka. Icyo bigamije nta kindi ni ukurusha ibindi ubushobozi muri uru rwego rw'ikoranabuhanga rya internet. Buri munsi amakuru menshi yo kuri internet abitswe mu ibanga, harimo akureba n'andeba, hari abayakusanya nta ruhushya. Tubitangiye maze agashyirwa mu bubiko hategerejwe umunsi mudasobwa z'abajura biba amakuru kuri internet zizaba zifite ubushobozi buhambaye bw'ikoranabuhanga rya quantum kugira ngo zibashe kwinjiramo. Hari Owen ni umuyobozi ushinzwe iteganyamigambi mu kigo cya Post Quantum. Uyu mugabo aragira ati ibintu byose dukora kuri internet ubu ngubu birimo guhaha, kubika no kubikuza mu mabanki, kuganira ku mbuga nkoranyambaga, ibyo dukora byose kuri internet biba birinze mu ibanga. Akomeza avuga ati ariko umunsi za mudasobwa z'ibihangange zizaboneka zikabasha kumena urukuta rurinze ayo makuru, ako kanya ba nyirazo bazahita bagira ubushobozi bwo kwinjira muri konti zawe za banki, bazisigeho ubusa, bafungure za mudasobwa amareta akoresha mu kurinda umutekano,
kandi n'ububiko bw'amafaranga yo kuri interinete n'aya ngaya yitwa ama bitcoins cyangwa se ama cryptocurrency nabwo nta kizasigaramo. Ibi nibyo bafata nk'imperuka. Ibi bwana Owen avuga kandi ko arabyemeranya na Arias Khan, n'umuyobozi mukuru w'ikigo cya Quantum Colorado muri Leta Zunze za Amerika, agira ati mudasobwa zifite ubushobozi budasanzwe zizatuma uburyo bwinshi dukoresha ubu ngubu mu kurinda amakuru mu ibanga nta gaciro buzagira. Ibi rero bibangamiye cyane ukuntu tubayeho. Kwitegura Quantum koko birakenewe. Birasa nkaho kwaba ari ukwitegura imperuka, none ni kuki nta byinshi abantu babivugaho? Igisubizo ni yego. Umwe mu bayobozi bo muri leta y'Ubwongereza utarashatse ko izina rye rimenyekana avuga ko hatagize igikorwa hashobora kuba ibintu bibi cyane. Hashize imyaka abantu bagerageza kwitegura mu Bwongereza, amakuru yose ya leta afatwa nk'ibanga rikomeye, barangije kuyahisha cyane hakoreshejwe uburyo bushya. Abashakashatsi bavuga ko izo mudasobwa zifite ubushobozi buhambaye zitazabasha kwinjiramo. Ibigo by'ikoranabuhanga bikomeye cyane nka Google, Microsoft, Intel na IBM birimo gushaka ibisubizo, ndetse n'ibindi bigo bikurikirana cyane iri koranabuhanga nka Quantum na Post Quantum. Kandi icy'ingenzi ni uko ubu harimo kwerekanwa ibisa n'ubuhanga bwo kurinda amakuru kuri interinete bwakoreshwa nyuma y'umwaduko w'izo mudasobwa zifite ubushobozi buhambaye. Birabera ku kigo cy'igihugu gishinzwe ubumenyi na tekinoloji NIST usohotseho gato i Washington DC. Ibi rero ngo bigamijwe no gushyiraho ingamba zemeranijweho n'uburinzi zizabasha kurinda inganda, leta, amakaminuza n'ibikorwa remezo by'ingenzi by'igihugu kugira ngo bitazabangamirwa n'ibyago byazanirwa n'iryo koranabuhanga rya Quantum. Ibi ariko bizatwara amafaranga y'akayabo. Ikoranabuhanga ryo muri mudasobwa zifite ubushobozi ndashyikirwa rirahenze, riravunanye kandi rikeneye umuriro w'amashanyarazi mwinshi. Gushyira muri bene izo za mudasobwa uburyo bwa Quantum budateje ikibazo ni kimwe mu bintu bigoye kugerwaho ku bijyanye n'umutekano muri za mudasobwa muri kino gihe tugezemo. Ariko impuguke zivuga ko kwicara ntihagire icyo umuntu abikoraho ntacyo byaba bimaze, nk'uko tubikesha BBC. Iyi ni Isango Star ukomeje gukurikira. Ngiye nitwa Gutamani Guta. Turakomeza kubana, nizera ko aho muri mwese mumeze neza kandi gahunda zacu zikomeza kubanogera. The music of your life all the time. Your host Gutamani Guta. Playing the music you love that makes you want to turn up the volume loud. Kumva ikiganiro Isango n'injyana za weekend hamwe na Gutamani Guta. Taga pose gato na Sukura Roho, ndagaruka mukanya. Ngo hayi ikaze umukunzi wa Sukura Roho. Sukura Roho muyigezweho nanjye Gutamani Guta. Uyu munsi tugiye kuganira ku kwiha agaciro. Ibi byatuma ugera ku bintu by'ikirenga. Kwiha agaciro bifatwa mu buryo butandukanye. Bamwe babifata nko kwigirira icyizere, kwihagararaho, kwiyumva, abandi bakabifata nko kwiyakira ndetse n'ibindi byinshi. Gusa ikintu cy'agaciro biterwa nuko hari ibikiranga ukunda ndetse n'umumaro wacyo, bigatuma wumva cyaba mu buzima bwawe kandi ugakora ibishoboka byose ngo ukirinde. Kwiha agaciro ni ukugirira icyizere bikugize nk'umuntu wowe ubwawe, ukimakaza ubumuntu bwawe ndetse ukumva ko uri uw'ingenzi, haba mu guhindura ibitagenda mu buzima bwawe n'ubw'abandi cyangwa se gukora iby'ikirenga. Kutiha agaciro bishobora gusobanura ko utagirira icyizere imbaraga n'ubumenyi bwawe, bityo ntubone umumaro w'ibyo ushobora kwigezaho. Iyo utekereza gutya bituma utabasha kugenga ndetse no kugenzura ubuzima bwawe, bikaba byatuma ibitekerezo biguca intege, bikuboha. Icyizere cyawe kiba gike, nuko ntiwemere iby'ubutsinzi ushobora kugeraho. Ikindi nuko muri iki gihe wemera ibicantege abantu bavuga ku buzima bwawe ndetse ukizera ko ari byo, aho kwemera ibyo wowe witekerezaho ko ari byiza. Birashoboka ko umuntu ashobora kwigirira icyizere cyinshi ndetse umuntu ashobora no kwishongora cyane, nyamara kwiha agaciro cyane ntibikunze kubaho. Iyo ukabije kwiyizera no kutagira imipaka mu bintu bimwe cyangwa ibindi, bikuganisha ku kugwa gukabije. Muri ubu buryo
kwishongora gushobora kuvamo gushaka gushimisha ibyifuzo bishingiye ku kwikunda cyangwa se gukurura wishyira nuko ibintu bitagenda neza uko wabishakaga ukababara cyane. Niyo mpamvu ukeneye gushyira mu gaciro, kandi kwiha agaciro bizabikugezaho. Hari abantu benshi uba usanga bari mu nzego z'ubuyobozi ariko badatekereza ko bashobora kuba umusemburo w'impinduka nziza, nubwo bagerageza kwiyererutsa bagasa nkaho bashobora kugenga abandi no kwiyizera mu gufata imyanzuro. Ibi bituma bahora bahangayitse ndetse bakanababara bitewe nuko kwiyererutsa guhundagaza cyangwa se kugatwikira uwo ari we nyakuri. Ibi uzabibwirwa nuko iyo bahuye n'ibibazo bikomeye bagomba gukemura cyangwa se hari bitagenda neza, usanga batanga amategeko ariko ntibashake ko hari uwababaza ikibazo na kimwe, ndetse ntibemere unenga amakosa yabo. Kwiha agaciro nyabyo ni ukudacika intege kandi ni ukutanyuranya n'ibyiza ndetse n'ubushobozi bikurimo. Umuntu wiha agaciro ntahangayika, ntagira uburakari, yemera gucyahwa. Icyizere yigirira kimushoboza gukemura ibigoye kandi ashobora gusaba ubufasha abandi mu gihe abukeneye, ndetse ntatinya kwemera ko hari ibyo atazi. Kwiha agaciro ni ukumenya uwo uri we, bikagendana no kwigirira icyizere, ndetse byose bikaguha kugira umurongo ngenderwaho w'ubuzima bwawe uganisha ku butsinzi. Bakunzi ba Sukura Roho, tugiye no kurebera hamwe ibyagufasha kubigeraho. Ibwire ko ushoboye, ko hari ibyo ushobora gutunga, ndetse wizere ko ibyo ushaka byose wabigeraho kuko ushobora kubihanga. Andika impamvu zituma utabona ireme ry'ibyo wowe ubwawe wakwigezaho, wibaza ibibazo: ese ni ibiki bimbera imbogamizi? Ese ni ryari mbangamirwa cyane? Tekereza ku byiyumviro ugira muri icyo gihe kandi wumve impamvu ituma uta icyizere muri icyo gihe. Ese ni ibiki wahindura mu mitekerereze yawe kugira ngo ubone ireme ry'ibyo ushoboye muri icyo gihe? Tangira urugendo rwo kwandika ibyiyumviro byawe buri munsi. Ibi bizagufasha gusesengura no kumenya ibihe bituma uta icyizere, bityo umenye ikiba kiri kuba ndetse n'icyo wagikoraho ngo gihinduke. Gerageza guhindura imibereho yawe, ushakishe ibyatuma umubiri wawe, umwuka wawe, roho yawe ndetse n'ubwenge bwawe bimererwa neza. Shaka ikintu wishimira gukora kikaguha imbaraga n'ibitekerezo byubaka. Irinde kwigereranya n'abandi, ahubwo uharanire kwicyaha no kwisubiraho mu gihe utakoze neza. Shakisha uburyo bwose bushoboka kugira ngo umenye uwo uri we nyawe, kuko kubaho upfukira n'uwo uri we bituma utiha agaciro ukwiye. Uwo uri we nyawe ni umwimerere ndetse n'umwihariko wawe gusa. Niyo mpamvu ugomba gufata igihe gihagije cyo kwisobanukirwa. Ibi bituma ubaho ubuzima bufite intego n'intsinzi mu buryo bwose, kuko umenya agaciro kawe n'imbaraga zawe. Iyi ni Sukura Roho. Nitwa Gutamani Guta. Kanda subscribe, like, share na comment kuri Sukura Roho yacu. Ushobora kutwandikira kuri 078 22 688 218 iboneka kuri WhatsApp. Niba hari inama ugisha cyangwa se ikibazo waba ufite kiba kikuzitiye, tukugira inama muri Sukura Roho. Indi Sukura Roho naho utaha. Not my baby bamwita Aina muri track nziza cyane. Tugeze ku isaha 4:11. Uko wowe wakora amafaranga kuri Facebook, hari uburyo butandukanye wakora amafaranga ku mbuga nkoranyambaga harimo Facebook, kugira ngo wirirwe utakaza umwanya kuri izi mbuga. Hari uburyo wazikoresha bikaguha umusaruro utubutse, ndavuga amafaranga. Ufite page ndetse na konti ya Facebook birahagije kuba watangira gukorera amafaranga kuri uru rubuga. Ibi bikaba bisaba gusa kuba ushyiraho inkuru, amafoto, amavideo aryoheye amaso ku buryo abantu batandukanye bagira amatsiko yo gukurikira ibyo ushyiraho. Ibisabwa kugira ngo winjize amafaranga kuri Facebook: ugomba kuba urengeje imyaka 18. Ugomba kuba ufite page ya Facebook kandi ishyirwaho ibintu cyangwa se post bihoraho. Ugomba kuba ufite aba followers cyangwa se bakurikira ibyo ushyiraho 10,000. Ugomba kuba mu gihe washyizeho video igira byibuze abayireba, ukuvuga views 30,000 kandi ikaba itari munsi y'iminota 3. Aho ni kuri Facebook. Ugomba kuba wubahiriza amategeko n'amabwiriza ya Facebook. Ugomba kuba ushyiraho ibintu by'umwimerere kandi utashishuye ahandi cyangwa se utibye ahandi. Iyo page yawe yuzuje ibisabwa tumaze kuvuga,
ushobora kuyikorera icyo bita monetization, hanyuma ugatangira kwinjiza amafaranga. Ibi bikaba ari ibintu bisaba umuhati no gukora cyane ku buryo ugira ibintu bikurura abantu. Urubuga rwa Facebook ni urubuga rugira abantu barukoresha benshi cyane ku buryo byakoroha kubona abagukurikira ugereranije n'izindi mbuga zindi. Ubundi buryo wakwinjiza amafaranga kuri Facebook ni ugufungura groupe y'ubucuruzi kuri Facebook. Ujya ubona amagroupe menshi kuri Facebook, ariya wayakoresha ku nyungu zawe, aho ushobora kuzajya wamamariza abantu cyangwa se amakompanyi atandukanye maze bakaguha cash. Kandi ushobora no kuyakoresha wamamaza ibyo ukora maze abakiriya bakiyongera. Hari amagroupe uzasanga afite nk'abayirimo barenga 100,000. Groupe nk'iyo rero ikaba yagufasha kugera ku nzozi zawe. Hakaza kwamamaza. Hari uburyo ushobora kwamamariza abandi bakaba baguha amafaranga, ariko ukamamariza nka kompanyi zikomeye, hanyuma zabona abakiriya baturutse kuri bya ukaba wabonaho komisiyo. Hari n'icyo bita ushobora no gutangiza icyo bita Facebook sales fine. Ugenekereje ni uburyo bwo kwamamariza abandi wifashishije inzira yo kwerekana ibicuruzwa kuba bagukurikira, ariko no ku bandi bashimishijwe n'ibyo bicuruzwa. Urugero, ushobora no kuba hana yenda tuvuge ushobora kuzajya upostinga imiti gakondo ivura nk'indwara zitandukanye, hanyuma umuntu ugize icyo azishimiraho iyo gusa yakanda kuri like bagahita bakohereza amafaranga. Bijya bibaho cyangwa se n'izindi kampani runaka. Ubwo buryo ubwo ni uburyo butandukanye ushobora gukorera amafaranga. Mu kanya turaza kuza twinjira mu dukoryo mu ikoranabuhanga. Mukure ku Isango Star, turacyari kumwe na Gutamani nk'ibisanzwe. Hagati aho Tinash afite brand new song I Can See the Future. Reka tuyumve ndaza kugaruka mu kanya. Telefone irafunguye. Wow, track nziza cyane ya Rock, Nickelback muri If Today Was Your Last Day. Tujyana mu dukoryo mu ikoranabuhanga. Niba uri umuntu ukoresha telefone, ushobora kuba warabonye ko akenshi imara umuriro vuba, cyane cyane smartphone Android. Zimwe rero mu mpamvu zibitera n'icyo wakora kugira ngo ubike umuriro. Icya mbere mu bintu bimara umuriro kuri telefone zose ni internet. Niyo ya mbere, cyane cyane telefone zifite ubushobozi bwo gukoresha yaba 3G, 4G nka za iPhone n'izindi smartphone nyinshi nyine. Icyo ukora iyo udashaka kwimarira umuriro cyane ariko ukeneye internet, ukuramo 3G cyangwa 4G ukikoreshereza GSM network isanzwe itamara umuriro cyane. Kuri Android dufite amoko atandukanye, ama-JB n'andi menshi. Inyinshi zifungura setting, ureba hari wireless and networks, ubwo n'abakoresha ururimi rw'icyongereza. Kandi kuri mu settings urebe ahanditse mobile networks, wakanda ubundi urebe ahari network mode, wakanda ubundi uhitemo GSM only n'ibindi wahitamo. Ariko ushatse wasubizamo na 3G mu gihe uyikeneye ushaka gukoresha internet yihuta kurusha, kuko irenze GSM no kwihuta ariko imara umuriro kurushaho. Byongeye kandi ukiri muri mobile networks wahita ukura akemezo kuri mobile data kugira ngo ufunge internet ntikore muri ako kanya utawikeneye, ukaza kuyisubizaho nyine ibyo uzaba uyikeneye. Bizagufasha nyine kubika umuriro. Ubwo ni mwita gufunga data. Icya kabiri kimara umuriro muri phone ni video. Ujye ureba nke zishoboka ku munsi, kandi ubishoboye ntiwakwirirwa ureba video kuko zimara umuriro, ndetse gukurikira internet. Cya gatatu kimara umuriro muri telefone ni urumuri rwa telefone, brightness. Ujye ushyiramo gake gahagije kurebamo ibikorwa muri kagufasha kureba nyine ibikorwa muri telefone. Nta mpamvu yo kumaramo urumuri 100%. Ibi byose uretse ko binarinda amaso yawe kwangirika. Abakoresha rero Android nyine ushobora gufungura setting, kanda kuri display, ubundi mukanda hari brightness, ushobora no gucana hejuru nyine kuri notification ukamanuka nyine, naho hari uburyo bwo kugabanya urumuri. Ibi ngibi abenshi murabizi cyane. Ikindi kimara umuriro ni programs ziba zifunguye inyuma muri background, ibyo bita background programs.
zikora utazikeneye kandi utanabizi, zirimo imbere ugasanga wafunguye nk'ibintu nka 30. ku bakoresha rero Android mu izi ngizi urazifunga nazo. Ushatse wagica muri setting mujye muri developer option, ubundi mukande kuri multi background process, uhitemo no background process, cyangwa se ugenda uziri movinga nyine ugenda uzikuraho, nabyo birashoboka cyane. Ushobora no double click kuri home button cyangwa se kuri ya option button ku ruhande ugakandaho, uhita uzibona zose ukagenda uzisliding uzikuraho. Ibi ni ibintu muzi cyane. Hari serivisi zimwe na zimwe nanone ziba zicanye kuri telefone kandi zidakoreshwa mu buryo, nazo zimara umuriro. Urugero ni nka GPS, Wi-Fi, Bluetooth n'izindi. Biba byiza iyo uzifunze mu gihe utaba ukeneye kuzikoresha, ukajya uzisubizaho igihe ubikeneye gusa, kuko nabyo biri mu biryo umuriro. Ikindi ni ama notification, hariya kuri notification panel hamwe nyine hari isaha hejuru, ubundi uzimye serivisi zose mudakeneye gukoresha ku kanya rwose. Ibi ngibi bizagufasha kubika umuriro. Akandi gakoryo ko kubakoresha MTN, akenshi hari igihe abantu baguhamagara telefone kandi utabishaka, bigatuma uzimya telefone yawe, ariko mu gihe udashaka kuyizimya wenda hari ibindi uhugiyemo, ushobora gukubitamo akadege. Hari igihe ukurisha abenshi bashyiramo akadege cyangwa offline mode cyangwa flight mode, nayo ikubuza gukoresha serivisi zimwe na zimwe z'ingenzi nko guhamagara cyangwa gukoresha internet. Telefone zaje ariko ushobora gushyiramo akadege abantu bakakubura, ariko kuri internet uri connected, cyane cyane gukoresha Wi-Fi. Uburyo bwiza bwo gukoresha kugira ngo abantu ntibaguteshe umutwe baguhamagara kandi ukomeze unakoresha serivisi zo guhamagara na internet cyarimwe na telefone yawe idacamo cyangwa se itari ku murongo, ku buryo wowe wahamagara abantu ariko bo badashobora kuguhamagara. Akanyenyeri 21 akanyenyeri 175 ugakurikizaho urwego, akamenyetso rero nyine ugashyiramo imibare yawe 175, ubundi ugashyiraho imibare yawe 7 nyine iheruka nimero yawe, ubundi ugakomeza cyane. Ubundi rero nurangiza kubikora naho wibeshye ukanda yes kuri telefone ya, bityo rero urabufungiye abantu ntibongere kuguhamagara. Uguhamagaye wese uzajya bibona muri SMS ko aguhamagaye, ariko we bazajya bamubwira ko nimero uhamagaye idashoboye kuboneka, kandi mu by'ukuri wowe wamuhamagara bigakunda, kandi unakoresha andi ma service yose nk'uko bisanzwe. Nawe ushaka kubikuramo ni urwego 002 urwego, ubundi ugakanda kuri yes, ibyo byose bitabivamo. Kandi gakoryo uburyo ushobora kwandika amagambo kuri mudasobwa acuritse. Ese urifuza kwandika amagambo uyacuritse kuri internet, wenda uri nko kwandika kuri Facebook nka stat ya Facebook, cyangwa se uri kwandika nka comment, cyangwa se ahandi hose ushaka kubikoresha nk'agakoryo, biroroshye cyane. Icyo ukora ni ukora ibintu bikurikira: fungura urubuga #fliptext.org, ubundi mu mwanya wa mbere hejuru ya buto yitwa flip text wandikemo ibyo ushaka gucurika byose. Niba ufite internet yihuta urahita ubona ayo magambo mu mwanya wabugenewe munsi acuritse ako kanya. Naho ufite internet igenda buhoro uhita ukanda kuri button yanditseho flip text, urahita ubibona bije bicuritse byose ibyo wanditse hejuru. Ikindi ukora ni select all, no kubihitamo byose. Ibyo byose byanditse bicuritse wabihitamo ubanje kubikandaho, ubundi ugakoresha inzira ya bugufi ya shortcut ya Ctrl A, cyangwa se ugahitamo mu buryo busanzwe ukoresha mudasobwa ugahita ukora copy. Shortcut ya copy ni Ctrl C. Ubwo naka bakoresha Windows, bakoresha Mac bakoresha command. Ubundi ujya ushaka kubishyira ukore paste Ctrl V. Aferi irabirangiye rwose, urahita ucurika abantu kubisoma, barabajya babanza bacurika igikoresho bari gukoresha cyangwa nabo babikore bicuritse. Akandi gakoryo ni uburyo washaka ibyo ukeneye kuri Google bitivanze. Buriya ngo bijya bigora cyane kubona umuntu adakoresha Google. Abantu benshi rero bayikoresha iyo bari gushakisha ibintu kuri internet, ndetse benshi bazi ko ariyo website yonyine cyangwa se yoroshye gukoresha, kuko ari ukwandika ijambo ushaka ugakanda yinta gusa, cyangwa go kuri telefone.
mu mikoreshereze myiza ya Google rero ntabwo gushaka ikintu kuri Google ari ukwandikamo ijambo cyangwa interuro ngo ukande enter. Wowe ni wowe ubuzuye icyo ushaka, ni nawe ugomba gutegeka Google ibyiguha n'ibyitaguha. Ingero, niwandika ijambo yenda Bush muri Google izaguha perezida wahoze ayobora leta zunze ubumwe za Amerika, iguhe Bush isobanura ikigunda cyangwa se igihuru n'ibindi. Niba wiga biology uri gushakisha ibijyanye n'igisimba cyitwa jaguar, niwandikamo iri jambo muri Google bitewe nuko hari n'amamodoka afite marike ya jaguar, Google nayo izaguha kandi nayo izayaguha kandi utayakeneye. Wakurikira ngo Google iguhe icyo ushaka. Andika interuro cyangwa ijambo, usiga akanya ukurikizaho akamenyetso ko gukuramo. Kurikizaho ijambo udashaka hano. Tuvuga urugero, niba wanditse Bush ugashyiraho akarongo George, akarongo President, akarongo US, akarongo America, Google mu byo izaguha nta kintu kizaba kirimo ijambo George, President cyangwa se USA cyangwa America. Mwabyumvise. Niba tuvuge ku rugero rwa kabiri twatanze rwa Jaguar, ushyireho slash akarongo gatambitse, gatambitse cars, noneho Google izaguha ibyerekeranye na Jaguar ariko bitari mu busobanuro bw'imodoka. Ni ukuvuga niba mubyumvise neza, nuvuga ngo nyine icyo ushatse rya jambo ushaka ushyiraho akarongo ko gukuramo, ugashyiraho ibyo udashaka kuko niwe ubuze icyo ushaka nyine. Ahanga nyine kuri Jaguar twatanze rero nushyiraho akarongo cars, uzabona nyine izagwa ibyerekeranye na Jaguar ariko bitari mu busobanuro bw'imodoka. Ibisimba nibyo bizaza ku mwanya wo hejuru muri resulta Google izaguha. Kandi nanone niba ari icyo ushaka ko Google iguhereza cyerekeye ishakisha ryawe, wongera akamenyetso ko guteranya. Urugero niba wanditsemo ngo George, wenda ushaka nko kwandika yenda nka George Washington, Google ishobora kukuzanira Bush cyangwa abandi bitwa ba George. Icyo ukora wandikaho George, ubundi ugakuramo amagambo udashaka nka Bush, ndetse ukanongeraho amagambo ushaka nka Washington. Ni ukuvandika George, ukuramo Bush, uteranya Washington. Ahangaha rwose baguha George Washington wowe wifuza wenyine. Isango Star turacyari kumwe, nitwa Gutamani Guta. Meze mute mwese abadukurikiye, ndabakunda cyane cyane cyane. Reka twumve uturimbo dutandukanye, nizera ko mumeze neza cyane. Ushobora kunyandikira kuri WhatsApp 078 kandi ndizera ko kakugezeho. Hagati twihuta iminota nayo iri kugenda idusatira umusozo. Iyo wumvise ijambo RAM, iyi ni memwari cyangwa se yanabyita ubwonko. Ubundi RAM ivuga random access memory. RAM ifasha mudasobwa gufungura amaprogramu menshi icyarimwe. Uko irushaho kuba nini niko ubushobozi bwo gufungura amaprogramu nyinshi icyarimwe bwiyongera muri mudasobwa, ndetse ikaba ishobora no gufungura program zifite ubushobozi bunini mu kanya gato kandi byihuse. Tuvuge nka zimwe zikoresha byihuse nk'iz'amagame, GTA, aho ziba zikeneye nyine speed background biri underground iri hejuru, bita AutoCAD, Encarta n'izindi nyinshi cyane. Nuko rero niba ukeneye gukoresha porogaramu zifata umwanya munini nk'iz'amagame, porogaramu ya architecture, porogaramu ya graphic design, biba byiza iyo uguze mudasobwa ifite RAM nini ihagije. Ifunguye porogaramu rero iyo ariyo yose kuri mudasobwa, amakode cyangwa se instructions iyigize yose ihita yishyira cyangwa se loadinga muri RAM kugira ngo abashe gukoreshwa. Uko RAM rero irushaho kuba nini niko irushaho kugira ubushobozi bwo kwakira kode ziturutse muri porogaramu nyinshi cyarimwe. Hari na RAM ziba ari nto cyane ku buryo kwakira kode za porogaramu imwe igizwe n'amakode menshi binanira kuko iba yuzuye umwanya wayo wagenwe. RAM rero zikunze kuza mu ngeri zitandukanye. Hari ziba zifite megabyte,
128 izo ziba ari ntoya cyane ku buryo hari na porogaramu nyinshi zidafunguka. Zikunda kuboneka kuri mudasobwa nini zimeze nka televiziyo, hakaba izifite 512 megabytes, hakaba n'izifite mu majigajiga 1 2 3 4 5 6 8 16 n'izindi bitewe. Hano kuntu hari na mudasobwa zijya muri amezi zirenze imwe, ukaba wazikusanya zikawe kugira ngo zibe nini nyine bitewe na porogaramu ukeneye gukoresha kuri mudasobwa. Ndetse umubare w'izo ukeneye gukoresha icyarimwe wahitamo kugura mudasobwa ifite rame ishoboye ako kazi kawe neza. Ndetse ushobora no kugura indi rame irushijeho kuba nini, birashoboka cyane, ukayishyira muri mudasobwa yawe ukongera ubushobozi bwayo. Ubwo bajyaga bibaza ibya rame n'ibyo. Gukoresha rero WhatsApp nta nimero byo, kandi gakurya nako dusorejeho. Hari igihe ushobora gukenera gufunguza WhatsApp irenze imwe kandi nimero zawe zose ziri kuri WhatsApp, bityo ntubashe kuba wafunguza indi WhatsApp, kuko WhatsApp buri gihe igusaba nimero kugira ngo ube wayikoresha. Hari impamvu nyinshi zitandukanye ushobora gukenera gukoresha WhatsApp irenze imwe, wenda udashaka kugaragaza nimero yawe, cyangwa se ushaka gukoresha WhatsApp imwe mu kazi indi ukayikoresha mu buzima bwawe bwite, n'izindi mpamvu zitandukanye. Hano rero icyo ukora ni iki? Icyo kibazo ubu cyarakemutse, kuko kuri ubu ushobora gutunga nimero zo mu bihugu bitandukanye wifashishije amaserivisi atandukanye ya online. Usanga rwose ibintu Kigali uzi n'ibibera muri Amerika ndabisoma mu bitangazamakuru, ariko ukaba ufite nimero yo muri Amerika iri kuri WhatsApp. Urugero turakoresha serivisi yitwa Primo. Fate nimero yo muri Amerika ariyo dukoresha mu gufungura WhatsApp yacu nshya. Birashoboka cyane. Ubundi Primo ni serivisi igufasha guhamagara no guhamagarwa, ndetse no koherezanya ubutumwa bugufi SMS ku isi hose ku mafaranga make cyane. Ndetse iyo uhamagaye umuntu ufite Primo aba ari ubuntu, kuko ukoresha Skype call cyangwa se WhatsApp call. Ushobora gufata nimero yo muri Amerika wifashishije Primo, ku buryo ariyo wazajya ukoresha mu kwitaba no kwakira za SMS. Ibingibi bigamije kubikora mu buryo bwo ko ibingibi bibabwiye kugira ngo bibigishe, ntago bigamije kugira ngo uzabikorereho ibyaha, kuko nubikoraho ibyaha amategeko azakugonga. Uko bikorwa ari cyambere, jya kuri Google Play Store yawe ufate application yitwa Primo, cyangwa nyine numara kugera muri telefone yawe ifungure maze ukande sign up, ni nko kwiyandikisha, ushyiremo nimero yawe isanzwe ukoresha, barahita bakohereza code ya SMS uyirebe uyishyiremo. Nuyishyiramo barahita baguha aho gufungurira konti ya Primo, uzuzemo amazina yawe hamwe na email na password, ubundi wemeze. App ya Primo irahita ifunguka, uhite ujya kuri email yawe urebe email bakoherejeyo yo kwemerera niba iyo email ari yawe koko, ukande link, ubwo ni mu buryo bwa verification baguhayemo, wemeze email yawe, usubire muri app ya Primo ukande kuri my account profile na email address, wandike email yawe ukande save, usubire inyuma kuri home y'iyo app ya Primo, urabona ahantu handitse Primo US phone number, ukande kuri buy imbere yaho, barahita bakuzanira package zitandukanye, uhitemo iya mbere ya trial, ni ubuntu, irangira mu minsi 7. Niba rero wa verifyinze email yawe neza, barahita baguha nimero ya US ushobora gukoresha. Utaverifiye nimero yawe neza ntabwo biri bukunde. Asigaye install WhatsApp aho ushaka kuyishyira ku yindi telefone, kuri tablet, mudasobwa, cyangwa ahantu ushaka, uzuzemo ibisabwa ukoresheje ya nimero nshya yo muri Leta Zunze za Amerika yo muri US baguhaye muri Primo. SMS verification ya WhatsApp ishobora kwanga, uhita ukanda kuri call kugira ngo WhatsApp iguhamagare, iguhe code kuri iyo nimero yawe ya Primo. Primo yawe irahita ibonaho call, uyitabe wumve code bakubwira, uyandike ku ruhande, ubundi uzishyire muri WhatsApp. WhatsApp irahita iba verified, ufunguke bisanzwe, utangire kwikoresha kuri za nimero zawe zo muri Primo. Isango star nitwa Gutamani gutumenye n'injyana byose birajyana. Uri kugenda dusatira umusozo w'ikiganiro, minota 7 gusa ndabangucitse. Bashimira mwese abo twabanye, umenye n'injyana byose birajyana, nakira na telefone za nyuma.